Nshuti rero bakunzi b'imikino ku bw'umwihariko ab'umupira w'amaguru hano mu Rwanda muziko turi mu gihe cyo kwiyamamaza ku bazaba bagize komite nyobozi y'ishyirahamwe ry'umupira w'amaguru mu Rwanda mu gihe cy'imyaka ine iri imbere tukaba rero tugize amahirwe yo guhura n'umwe muri bo uwo tugiye kugana akaba ari Shehe Habimana Hamdan Shehe Habimana Hamdan ni izina rizwi mu mupira w'amaguru akaba rero agiye kwiyamamariza ku mwanya arimo kwiyamamariza nyine ku mwanya ushinzwe iterambere ry'umupira w'amaguru hano mu Rwanda Shehe rero ndumva twaguhikaze murakoze cyane Habimana Hamdan rero abantu barakuzi mu mupira w'amaguru igiye kubwimerako nakumenyeye ubwo ari umunyamabanga wamukura najya bamva bavuga ati hari umuntu w'umunyamabanga w'ikipe yamukura bakavuga utanga amafaranga uyu munsi yatanze miliyoni 5 ejo yatanze 10 niki biza gutuma mungira n'amatsiko ndavuga nti kanje kureba uwo muntu w'umunyamabanga w'ikipe w'ikipe ushobora gutanga ubushobozi nk'ubwo ngubwo nibwo twakumenye nyuma tuza kukumva muri Ferwafa mu bijyanye no kurera bino bya academy zihuza by'inijabo ijabo ya ijabo rya Rwanda muri make rero ntabwo uri izina rishya mu mupira urabimenyereye ubu rero uje kwiyamamaza mu byukuri ni cyo kintu ushaka kuba akora abanyarwanda bijyanye n'umupira w'amaguru w'abakiri bato kuko nibuza bushinzwe iterambere ryawo murakoze cyane nitwa Habimana Hamdani nsanzwe ndi president w'ihuriro ry'amarero yigisha umupira w'amaguru uhereye mu bana bato ijabo rya Rwanda numunyamuryango wa Federation y'umupira w'amaguru mu Rwanda ariko mbere yuko mba president w'ijabo nanabaye umunyamabanga mukuru w'ekipe y'umukicero cya mbere mukuru Victory Sport Loisir ubwo rero maze kubona ubunararibonye maze gukura mu guhuza amarero y'abana bakina umupira mu bana b'abakobwa n'abahungu ndavuga ni nanjye numva natanga umusanzu kuri ya mwanya wa komiseri ushinzwe iterambere ry'umupira na technique muri Federation y'umupira w'amaguru mu Rwanda nibwo gutanga kandidatire yanjye iremerwa ubu ngubu nyine twatangiye kwiyamamaza muri urwo rwego rero icyo nzanye nakubwira nuko nzanye gahunda yo gushyira mu bikorwa gahunda ya leta yo kugira ngo tuzamure iterambere ry'umupira w'amaguru duhereye mu bana batoya abahungu n'abakobwa ndetse no kuzamura mu buryo bwa technique abatoza dufite mu gihugu hose ndetse n'abavuzi cyangwa se abaganga ba sport numva rero ibyo ndamutse ntowe mukuri nzabishyira mu bikorwa kugira ngo babana babone imikino myinshi ifatika ituma koko iterambere barigeraho icya kabiri n'abatoza aho bari hari mu gihugu hose babone amahugurwa ahoraho kugira ngo bazamure urwego rwabo ndetse n'abandi bashinzwe ubuvuzi bwa siporo ndetse n'imirire bashinzwe nyine abakinnyi nabo bazamura urwego kuko biri no mu nshingano za komiseri ushinzwe iterambere na technique muri Federation y'umupira w'amaguru mu Rwanda uvuga ngo ntago nzaba ngiye hanze y'inshingano za komiseri ushinzwe iterambere ry'umupira w'amaguru mu Rwanda so urumva rero turimo kwiyamamaza ubu tugenda tureba abanyamuryango mu gihugu hose aho bari kugira ngo ku itariki 24 bazamundagazeho ayo majwi ndimo kubasaba kugira ngo gahunda mfite nzayihuze na gahunda ya leta yo kuzamura no gukorana n'abantu bose bari mu mupira w'amaguru mu Rwanda ni mahire ngira ngo Shehe Habimana Hamdan abakuzi haba muri mukora ndetse n'aho wanyuze uri umwe mu bantu bake cyane bashobora kuba baje nko muri Ferwafa ariko batanagaragara mu ishusho yuko wenda hari n'indonke bahakenera ariko ahantu yamamaje n'ahantu hakomeye Shehe kuko umupira w'amaguru mu Rwanda kuva abaho indirimbo y'abakiri bato iterambere ryabo yararirimbwe cyane ariko wareba inyuma mu by'ukuri abantu bose bagahuriza kidahari biva ngo rero aha hantu n'ahantu hari kurya cyangwa harya ryatabanyarwanda mu by'ukuri uri tayari ariko ababyeyi bafite abana abanyarwanda muri rusange basa nabihebye mu kitwa iterambere ry'umupira ugiye kubabera igisubizo cyangwa ni mandi zarangira haza undi nawe abiririmbe cyangwa iyi ndirimbo usa nk'ugiye kuyica aho hantu washaka ngo uhakomereho cyane uhatsindagiye naguhurugira kuri ngusubiza ntorwa mu ijabo igihe twari turi muri press conference abanyamakuru barambaje cyane ati ijabo ntago dusanzwe tujumva mu bikorwa na ni ijabo nyine riza kwitabira ariko nagira nkubwire ko kuva naza mu ijabo buri mwaka nkoresha irushanwa rigakinwa mu gihugu ryose tugasoza tugatanga ibihembo kandi byagiye bigaragara ko hari umusaruro byagiye bitanga nk'abana nk'urugero bagiye muri Eritrea
under 17 mirongo 97 kujana n'abana bari baturutse mu centre no muri somo ry'ijabo ibyo byose ni ubunararibonye nagiye nkuramo ku buryo gushyira mu bikorwa nkazana impinduka y'ibyo abantu bita yuko byari imvugo gusa none bikajya mu bikorwa njyewe nditeguye ku buryo ubu ndimo kubikubwira ndimo kwiyamamaza ninamuka nto n'ubundi muzongere mumbaze muti ko ari watubye kugiye kuzana impinduka mu kintu cyananiye abantu bose we n'icyo wakoze noneho icyo gihe muzambe bamuvuga muti nawe wabaye nka babandi ariko cyo nakwizeza abanyarwanda aho bari hose mu gihugu nindamuka ntowe ngiye nzazana impinduka mu iterambere ry'umupira w'amaguru uhereye mu bana bato kandi njyewe ndi tayari kugera kuri tere n'ubwo kugera kuri field aho umwana wese ari mu gihugu ntago nzajya kureba abana bo mu mujyi gusa nzazenguruka intara zose z'ampano z'abana turi fate tubyaze z'ampano kugira tugire ku iterambere rirambye twifuza muri ubwo buryo rero nkubwira ngo nzakorana n'abagenzi banjye nka team muzi ko umuntu adakora wenyine tuzafatikanya n'inzego za leta kugira ngo tugire kuri zenego ariko ngiye ibyo nsabwa nka commissaire nzabishyira mu bikorwa kandi nzabikora byaba ari mahire kuko abadukurikira bari hirya no hino siri tukuri bya byaro bya nyuma nabo numvise ukomozaho kuko bisa nkaho umupira wabaye umunyamugi nawo nubwo mu byukuri reyeroma urebye mukuri abantu twagiye tugira bakozemeye bakaze mu mupira ntago bari abanyamugi niba icyo kintu koko cyo kuvuga ngo n'umuntu dukurikiye uri mu cyaro cya kure mu turere turi hirya iyo ngiyo cyane nabuza abagero ndumva byaba ari mahire twabigushimiye no muri manifesto yanjye nagiye nshyira kuri social media nabigaragaje ko nje ntago nzakorera mu mujyi gusa nzakorera mu gihugu hose nzakorera mu Rwanda ni ukuvuga ngo ndashaka yuko ntago nibanda mu mujyi gusa intara zose nzaba mbashinzwe nubwo mumba kugira kuri wa mwana kuko umwana uri katabajyama mu Mutara ndamukeneye umwana uri mu Bugarama muri Rusizi ndamukeneye umwana uri Rubavu ndamukeneye umwana uri mu Majyepfo Ihuye ndamukeneye n'umwana uri mu mujyi wa Kigali ndamukeneye n'umwana uri mu Musanze ndamukeneye nubwo ngo nzakrosinga igihugu cyose kugira ngo mpuze byaterambere ry'abana mpuze z'ampano z'abana nta kurobanura kugira ngo n'abana bo mu cyaro nabo bibone mu iterambere ry'umupira w'amaguru mu Rwanda kumva ari umusanzu nzaba ntanze kuko nzaba ari njye komiseri none ugiye mu cyaro kandi ngiye kuzana n'abantu bo mu cyaro kugira baze gukenera mu mujyi nubwo mfite gahunda ndende cyane ndimo gupanga ku buryo ndamutse mbonye amajwi nzereka abanyarwanda gahunda inyuranye niyo bari basanzwe babona bisa n'utwe tukubonye ufite gahunda zindi warugiyemo zihutirwa turabigushimiye uyu mwanya ariko ntusoze utagize ubutumwa ugenera ari abatora ari n'abakunzi umupira w'amaguru muri rusange kuko ni bazagucira urubanza ubwimanda izabirangiye icyo nasorezaho ni uko nsaba abanyamuryango b'inteko rusange ya federasiyo y'umupira w'amaguru mu Rwanda ndabasaba ko bamuhundagazaho aya majwi kuri uyu mwanya kugira ngo ntorwe noneho ibyo mvugiye ahangaha nibyo nasize muri manifesto mbishyire mu ngiro ko buryo uyu mugabo asohoye ijambo agomba no kurishyira mu bikorwa icya kabiri ndizeza abanyarwanda nabo bazaba dukurikiye mu gihe naba ntowe yuko ibi mvuze nabo bazabibona koko ndi mu gihugu ndimo kuzenguruka kugira ngo ntange iyo nkunga nk'umuntu ukunda umupira nk'umuntu w'umusportif nk'umuntu ubibamo ubishaka nta zindi ndonke nkeneyemo nta mushahara nkeneye w'umuntu kuko niba narafashe imyaka 14 ngaherekeza amavubi ku mutungo wanjye bwite aka kanya ntago byananira gufata essence ngo njye kureba umwana uri mu Bugarama bambwiye ko afite impano kugira ngo muzane mu bandi bana bafite impano kugira ngo tureme ekipe ya under 13 under 15 under 17 abana koko bafite impano nyazo barobanuye batanga ibyishimo by'ejo hazaza ikipe y'igihugu batanga ibyishimo mu makipe ku buryo bavuga ati mu myaka ukomiseri yari ariho hari umusanzu yatanze ku gihugu ubwo nabo banyarwanda ndabasaba yuko igihe cyose nzaba ndi komiseri muzangira inama haba ari abo banyarwanda hari abanyamakuru bashinzwe siporo b'igice cya siporo bashinzwe kuvuga amakuru ya siporo ndetse n'abandi muri rusange njyewe umutima urafunguye umuntu wese yemerewe kumpamagara yemerewe kundeba akangira inama ku kintu cyose cyateza iterambere na technique y'umupira w'amaguru duhereye mu bana bato burya umupira udahereye mu bana bato burya aba ari ugupfunyapfunya aba ari ugupfundikiranya burya umupira ahantu hose uhera mu bana bato tukazamura gahunda yanjye ni ndende ariko uko iminsi izajya igenda ngenda nyigaragariza abanyarwanda nimara no gutorwa nzakoresha press conference mbabwire ibyo ngiye gukora kandi nzabazwa ndumva twagushimira cyane namwe murakoze cyane.